Uko uryamanye n'umuntu afite ubwandu ntibivuze ko akwanduje. Ubwo wowe nibwira utageze kwa muganga, kuko ushobora gusanga ukiri muzima. Ariko Sarisa, uzi ko urugo rwo kwa Hategeka ari twiriya rushenye? Azabana n'umugore, ariko ntiyabatandukanye. Kubatandukanya gusa, ahubwo yarahuritse. Umva ye, uzi ko nta makuru wifitiye nyabo? Hategeka n'umugore we babiziranyeho. Sha, wikabye! Uzi ko kuri ya kabari yo kwa Riyonso cyatwiri cyabishoje Hategeka ari kumva? Sibyo nakubwiye se? Ni gahunda baziranyeho. Akuzi ko twirika akabanza yariye Divine yaguriyemo Hategeka kositimu. Reka, n'ibigori Hategeka yejeje. Wapi, nta by'ibigori, hangare mu gikari niyuzuye. Nese ugatwira amuha amafaranga ntakayashyira umugabo we? Cyane rwose. Oya Sarisa, urambeshye. Sérieux man, kuko kuva Hategeka yanduje Divine yasinye ko gahunda ari nakwitangira. Yesu wabambwe! Sarisa, Divine afite ubwandu? Abumaranye imyaka iyo. Iyo se kutayinyeretse? Sha, si ngombwa, gusa umenye ko ariko rwa rugo ruhagaze. Niyo wampa amadolari y'isi yose, sinakemera ko Hategeka na madamu aribo banduye muri uyu murenge, n'ukuntu ari rwo rugo rushishe. Urakoze cyane. Ubundi uwihutiye ku kigo nderabuzima bakamwigisha uko agomba gufata imiti, ahorana itoto nk'igishyimbo cyo mu kibaya. Buryo bwose ya miti bahindura neza gutya? Cyane, itoto rigasakara ku mubiri wose. Waboneka vakure wakomeje kubihishira, wamenye icyamwishe. Reka sinabyihererana, kanze mpamagare Twiri, mbe nanamushishikariza kwihutira kwa muganga. Gira vuba, igihemo kiraducika. Kabisa. Allô? Allô? Twi, umeze ute se musaza? Sha, ni gake mwana, maze iminsi numva ndwaye pe. Eh, wagiye ku mujyanama se cyangwa wagiye kwa muganga? Reka, nta mugabo urwara. Twibuvuze gute? Ubu se warwara uri umugabo, umugore akarya gute? Sha Twiri, ugireka, ariko mwajya mumenya ko nta hantu barangura ubuzima. Nyine naho, ariko ni akabeho kadakabije cyane. Cyangwa Twi waranduye? Njye Twiri nandura? Reka reka. Ese twibagiwe ibyo wibereyemo muri iyi minsi? Vuga uburayi. Kararuhagaze. Ariko kavu, uwo ninde? Ni sasa wo mwa Jean Paul. Aragakubitwa n'amahungu. Ese Twi, ubwo ubaye waranduye? Akavu nawe koko uranyibagiwe, njye mbanza gushishoza. Sha, naryo gushishoza, kandi wibuke yuko ko sida batayipimisha ijisho. Nyine ndabyumva, nipimishwa ijisho, ako sinanunareba unareba. Ndeba iki nyine? Amabuno akayobe. Shana, njye nzi ko nikundiye kabisa. Nabyo gukunda. Uravuga amabuno ya Divine se? Cyane. Okay, twisingira amagambo gusa ko Hategeka bafite ubwandu. Allô, turacyari ku murongo? Yego, ndiho. Mvugisha nkubwire. None se kavu, uri sérieux? Cyane, ahubwo ikintu nagushishikariza ni ukwihutira ku kigo nderabuzima. Mana yanjye, wemeye ko mpfa koko? Oya, twihumura, uko uryamanye n'umuntu afite ubwandu ntibivuze ko akwanduje. Ubwo wowe nibwira utageze kwa muganga, kuko ushobora gusanga ukiri muzima. Urakoze cyane, Imana ibimfashemo. Umva ye. Ariko mwibuka Imana ari uko muri mu kaga. Gusa icyo nkubwiye cyo, niwongera nawe ubwayo izavaho. Urabona atari satani. Imwe mbi.